Eric yari umusore ukora muri banki, utuje, usobanutse, ariko utaragize amahirwe y'urukundo. Umunsi umwe mu nama y'imishinga y'urubyiruko yahuye na Sandrine, umukobwa w'inkwakuzi w'ibitekerezo, utinyuka no kubwira abagabo ukuri mu maso. Bakigeraho, Sandrine yateye urwenya rworoshye, abantu bose baraseka, ariko Eric ntiyasetse, yaramurebaga gusa. Ibitekerezo bye byari byarangariye iryo jwi ry'akataraboneka. Iminsi yakurikiyeho barahura kenshi. Uko bahuzaga ibitekerezo niko imitima yabo yari ihuje ibintu byinshi birenze amagambo. Nyuma y'amezi 3 Eric yamusabye ko bagerageza urukundo. Sandrine yarabyemeye, ariko amubwira amagambo akomeye: sinshaka gukundwa gusa, nshaka ko unyubaka. Bamaranye imyaka 3 bakundana, nta makimbirane akomeye, bapanganaga buri kantu. Baguranye ibitabo, basangiye ibitwenge, baragiye mu bukerarugendo, barakundana karahava. Ubwo Eric yacishaga make arapfukama, amuha impeta munsi y'igiti cy'umugano aho bakundaga kwicara. Sandrine yaraturitse ararira ati yego. Niryo jambo yatuye ari mu marira, intoki ze zinyegeza ku kiganza cye. Imiryango yombi yarishimye, bashyizeho gahunda y'ubukwe. Kuri WhatsApp baratangaje bati itariki ni ya 18 Werurwe, Imana ishimwe. Ibyumweru byakurikiyeho byari inzozi, ibirori byo gusaba, kugena abayobozi b'ubukwe, gutanga inkwano, guhitamo aho bazajya kurira ubukwe, byose byari byiteguwe. Ku itariki ya 18 Werurwe saa 5 za mu gitondo, Sandrine yambaye ikanzu yera imeze neza. Yari mu cyumba cy'inyuma, ahitamo kwishyira hamwe mbere yo gusohoka. Ahitamo kujya hamwe n'abandi bakobwa mbere yo gusohoka ngo ajye mu bukwe. Eric nawe yari ahagaze imbere y'urusengero, akora kuri telefone araseka ati uyu munsi ntacyo ngendeye usibye wowe. Ubwo yahise akora kuri telefone yandikira Sandrine ati uyu munsi ntacyo ngendeye usibye wowe. Saa 6 zitaragera, Sandrine yicaye mu cyumba, umubyeyi we mama we aramusaba ngo baganire. Mama we aramubwira yitonze ati uri umugeni mwiza, ariko ndagira ngo nkubwire ibanga. Se wa Eric ni papa wawe, ntabwo twigeze tubibabwira. Mwavutse mutandukanye, kandi sinari nzi ko bizageraho. Sandrine ararira cyane n'amarira menshi, amarira atangira gushoka mu maso ya Sandrine. Sandrine abwira mama we ati ibyo muvuga ni ibiki? None se uravuga ko Eric ari ari musaza wanjye, cyangwa urimo kumbeshya? Abo bari kumwe baramufashe kugira ngo Sandrine atikubita hasi. Sandrine akavuga ati ntibishoboka. Eric yategereje amasaha 2, abashyitsi bose bari barimo bibaza icyabaye. Umushumba we amubwira amagambo amuca intege, ati umugeni wawe ntazaza, hari ikibazo gikomeye. Sandrine yohereje ubutumwa bugufi agira ati sinsobanura ubu, ariko sinza. Ndagukunda, ariko sinshobora kuba umugore wawe, uzambabarire. Eric ararira cyane imbere y'abantu, avuga mu ijwi ririmo amarira ati ni njyewe wagombaga kumurinda, none ni njyewe umubabaje ku buryo ntabizi. Nyuma y'iminsi 3 Eric abonye ibaruwa ya Sandrine irimo amagambo agira ati Sandrine niwe wari urimo kurira, avuga ati ni njyewe wagombaga kumurinda, none ni njyewe umubabaje kandi ntabizi. Nyuma y'iminsi 3 Eric abonye ibaruwa ya Sandrine irimo amagambo agira ati nakunze umuntu utari umukunzi gusa, ahubwo wari inkingi. Ibi byose ntabwo bigusibanganya. Sinabashije kubyakira uwo munsi, ariko sinigeze nkureka mu mutima. Urumuri rw'urukundo rwacu
ruracyaka, ariko si umubiri ushobora kurukomeza. Uzabaho uzakomere. Eric yagiye mu Bufaransa kwiga, Sandrine yasigaye mu Rwanda atangira umuryango wo gufasha abana b'imfubyi. Bagerageje gukomeza kuvugana gake, ariko ntibasubirana nk'abakundana. Bombi barakuze, bubaka igihe cyabo, bubaka ubuzima bwabo, bizera ko nubwo ubukwe bwabo bwapfuye, urukundo rutapfuye. Hari abantu mumenya nabi mu gihe kiboneye, hari n'ababaho mu rukundo rutari urw'isi. Wibuke gukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza utubana umunsi ku wundi. Ciao ciao.